iyo umuntu akinjira bamusaba gukuramo imyenda yo hejuru telefone ugashyira iruhande noneho bakagusaba ngo ituro ryo kugira ngo basengere nako bagusengere ituro ari urwaye abenshi usanga ngo imana yamweretse ko kanaka yarozwe imweretse ko yaragiye gukora impanuka yarapfuye imweretse ko hari inkongi yarigiye gufata inzu ye hari urupfu rugiye kubaho bakamubwira ngo afite inyatsi bakamubwira nk'uwo bahuye ari umukobwa akamubwira ati barakuzinze hanyuma aza kumenyana n'umuntu wo mu gihugu cy'Uburayi amusaba ngo musengere undi nawe ati ndagusengera pe ngo arebyeho ngo abona ko bamuzinze ngo bamuzingiye mu biyaga bigari hano mu bihugu bidukikije byose bikikije u Rwanda amuhereza ibihumbi makumyabiri by'amadolari arababwira ko bavura indwara zitabaho hari n'izo umuntu ajya atinya kuvuga zimwe mujya mwamamaza ngo babakoraho rikaka urumva icyo mvuga ngo zibatera akanyabugabo ubwo ngubwo bakohereza amafaranga kuko bababwira ko ngo bakorana na bya bigo bitwara ubutumwa hanze mwiriwe neza ngira ngo ejo ubwo twari turi hano mu gikorwa gisa nk'iki ngiki aho twerekanaga abantu bakurikiranyweho ibyaha byo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bizwi nka iskrokeri biriya twaberekaga bwari uburyo bumwe navuga bukoreshwa n'aba bantu bihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ngira ngo ejo mwabonaga ko mu buryo bumwe bakoreshaga ari buriya bwo ku gutera ikibazo imodoka bakagikemura barangiza bakishyurwa uburyo bw'uyu munsi rero ubwo buratandukanye bushingiye ku byo bita ubupfumu cyangwa ubuvuzi gakondo ndetse turaza no kubabwira kubifashisha ubuhanuzi bw'ibinyoma nabo bakihesha ikintu cy'undi yo bavuga kwihesha ikintu cy'undi tuba tuvuga kwihesha amafaranga ibi ni ibikorwa rero usanga bya biri kugenda bikura ni ibikorwa akenshi biba mu gihugu mu bihugu aho inzego z'umutekano ziba zizewe inzego zirwanya ibyaha ziba ziri maso ubwo bakava mu byo bita violent crime cyangwa ibiko bya byaha bikoresheje kiboko bakajya muri ibi byo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya amayeri bizwi mu ndimi zo hanze nka escroquerie rero ni ibihugu biri gutera imbere bifite inzego z'umutekano zirwanya ibyaha ku buryo buri hejuru abantu nibo usanga kenshi bava muri violent crime bajya mu byo bita white collar crimes ni ibi byaha mbega bizwi hanze nk'abeskoro aho umuntu akubeshya ikintu akakwizeza ikintu runaka cyangwa se akagukangisha ikintu runaka kugira ngo umuhe amafaranga mu rwego rero rwo kugira ngo dukumire ndetse tugire ubutumwa dutanga abantu bamwe bareke kuba bajya bakwishora muri ibi byaha ndetse n'abatekerezaga kuba babijyamo babireke no kuburira abantu ko ubu ari ubutekamutwe butuma amafaranga yabo bayarya bakayatwara ku busa ndetse bikagira ingaruka aba bantu mwababonye murabona n'ibikorwa bimwe bafite ngo ibintu bifashishaga urabonamo impu z'inyamaswa urabonamo ibintu bitandukanye ziriya biriya ni ibyaha byo kwica inyamaswa ni ibyaha bibangamiye ibidukikije aba bantu rero bakoresha uburyo bwinshi hari abo babeshya ko ibyibwe bari bubigaruze umuntu akajyayo baba bafite abakomisiyoneri babahuza na bariya bantu
ngo wibwe ngo bari abantu ukabaha amafaranga bakabigaruza urwaye indwara zitandukanye bavuga ngo bakamuha umuti bakamuvura aba biyita ngo na bavuzi bagakondo cyangwa se abapfumu bavura ngo indwara zitandukanye zimwe ngo zananiranye abarewe ko ari batatu hari uwitwa Kayitare Joseph buri afite imyaka 44 niwe uvuga ko ari umuganga gakondo no mupfumu uvuraga abantu hari Mutajiri Kikara Innocent ufite ubwene gihugu bwa Congo Republika ya Demokarasiya ya Congo akaba ariwe wazanye inzoka nari nibagiye kubabwira hari mu bintu bafatanywe hari inzoka nzima n'akanyamasyo kazima ibyo ngibyo ntabwo twari kubizana hano twabijyanye muri RDB kugira ngo bizasubizwe muri parike turaza kubabwira nabyo uburyo babikoreshaga ni inzoka ya cobra nini turaza kubereka amashusho yayo n'akanyamasyo kazima iyo nzoka bayikuye kwijwe ngo muri Congo niko batubwira n'akanyamasyo izimpu nazo bavuga ko hari umuntu uziba aba rero bose uko ari batatu hari Kayitare Joseph Mutajiri Kikara Innocent na Mazimpaka Bernard bose bafatanya mu gikorwa kimwe cyo kugira ngo bagire uwo babeshya bishingikirije ibikorwa by'ubupfumu n'uburaguzi hanyuma bakamutwara amafaranga turaza kubaha ingero z'ibyo z'amafaranga bagiye batwara bakaba bakurikiranywe ibyaha bitandatu icya mbere gutunga guhererekanya kugurisha kugura cyangwa gukoresha inyamaswa yo mu gasozi gushimuta gukomeretsa gutwara kubuza amahwemo cyangwa korora inyamaswa zo mu gasozi gukura inyamaswa mu ndiri kamere yayo kuyigira nabi kuyigirira nabi cyangwa kuyizerereza bari abantu birirwaga bazerereza utwo tunyamasyo kwa nyamasyo niyo nzoka buriya bagiraga ibikorwa bakora baba babona bagiye gutahurwa bakava hamwe bakajya ahandi nabyo turabibasobanura icyaha cya kane rero bakurikiranyweho ni ugushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo gutunga ikintu gikomoka ku binyabuzima ndangasano by'ibinyabuzima byashyizwe ku rutonde hakaza n'icyaha cya gatandatu cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ibi byaha kuri bitandatu bihanwa n'ibihano bitandukanye icyaha gihanishwa igihano gito gihanishwa kuva ku myaka 2 kugera ni hazabu iri hagati ya miliyoni 3 kugera kuri 5 icyaha gihanishwa igihano kiremereye gihanishwa igihano kigera ku myaka 10 ndetse akiyongeraho ni hazabu y'amafaranga hagati ya miliyoni 5 na miliyoni 10 ubu rero bakaba bafugiye kuri station ya Ribu ya Nyamirambo niya Nyarugenge iperereza rikaba rikomeje dosiye bikazashyikirizwa ubushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'itegeko bakaba barafashwe tariki 2 z'uku kwezi kwa 4 muri uyu mwaka bafatiwe mu karere ka Kamonyi murenge wa Runda muri Ruyenzi nyuma muri ibi bikorwa bakora babanje kujya bakorera Gikondo kuko si ubwa mbere bakurikiranyweho ibyaha nk'ibi ngibi bahereye Gikondo babona ko abantu batangiye kubatahura bari mu kabajya gatenga bavayo bagiye bafatiwe hariya za Kamonyi nk'uko nari maze kubivuga bo iyo bimuka bavuga ko ngo bimuye laboratoire iriya niyo laboratoire babavuga aba bantu rero bagira abakomisiyoneri abashaka abantu bahuye n'ibyo bibazo abafite ibibazo bitandukanye ngo bibwe barwaye intwara abashaka abagabo ibintu byose utabona gusobanura abashaka ubukire barashaka insinzi y'inyatsi
ni ibintu byinshi ngo kujya curuza kunguka cyane rero bafatiwe mu bikorwa byo kugaruza ngo ibyibwe hari icyumba bari barese iba byita ngo ni laboratoire iyi laboratoire yabo rero ugiyeyo abagana bamwinjiza muri laboratoire ni laboratoire ibitatsemo ibi bintu mwabonye izi impu zitandukanye z'inyamaswa zitandukanye na biriya mubona ngo ni imiti ya kinyarwanda harimo ibimene by'ibibindi urujyo muri icyo cyumba rero haba bashyizemo n'akari akantu k'akarugu uko baba barayubatse nyuma ya kiriya kirugu haba hari rido yicayemo ngo bitwa ngo bakurambere ariko haba hicayemo mutajiri na Mazimpaka Bernard uri kuri front line nk'umuganga nuri ya Kayitare uwo ni uvugana n'umukiriya waje abagana nyuma ya rido haba hari mutajiri na Mazimpaka Bernard ngo nabakurambere buriya nuko mutajiri mutamuvugishije ikinyarwanda cye ntabwo ari bavuga rero bagasubiza mu majwi nyine yaye nakanganye ikinyarwanda gipfuye urabyumva umuntu bakamutigisa mafaranga bakayamukuramo iyo umuntu akinjira bamusaba gukuramo imyenda yo hejuru telefone ugashyira iruhande ubwo hari icyo babikeka bakamusaba amafaranga bumvikanye mbere urumva abakomisiyoneri bamuhuje bamuhaye na telefone bakamusaba bakamubwira ati rero bwa mbere uzaze bitwaje amafaranga 35,000 n'igiceri cy'ijana sibyo n'igiceri cy'ijana ngo ayo mafaranga niyo iyo maze kwinjira bayajyana ngo kuyaha abakurambere abakurambere mwabumvise abaribo mutajiri na mugenzi we barangiza ariko mbere yuko bajyayo barabanza bakamubaza uwo wabagani bamubaza ibibazo byinshi bijyanye no kumenya niba afite umutungo ukora iki utunze iki umugore wawe akora iki atunze iki abana bawe bigana hehe yamara kubona ko upimyeho icyo umugore akora umugabo icyo akora abana aho biga ahita avuga ati uyu muntu afite moye afite amafaranga ubwo ngubwo akaba yinaze muri cya cyumba ngo nako mu bakurambere inyuma ya rido bamutajiri bariya bisa bakurambere bakaba banze ngo ryaturu bakaryanga amara kuryanga bavuga ngo ni makeya ubwo akagaruka akamubwira ati abakurambere bayanze wa muntu akaba ati ntayandi mfite igihe kivuga ngo ntayandi mfite tabakurambere bayanze ubwo ngubwo bakarekura ka kanyamasyo kakaza naya nzoka ikaza umuntu yabona kanyamasyo n'inzoka akikanga ati ntureba abakurambere batangiye kukwereka kuri kubeshya wa muntu rero akabarekuye andi mafaranga noneho akaba bahaye andi bakayafata bakayazinga mu dupapuro bagasubira nyine mu bakurambere kwa mutajiri bakongera bakayazinga mu gapapuro gasa nako wayabahayemo bakakubwira ati hindukira ureba aho waje uturuka ukamutera umugongo ubwo ngubwo ariko harya muri cya cyumba cya mutajiri cy'abakurambere baba bacana amabuji bakubita ibintu mwabonye n'inzogera hariya bavuga ko kibenda mwebwe mwagezeyo ntabwo nagezeyo ndababwira ubuhamya bw'abavuyeyo kandi si na ngombwa ko ibintu byose umuntu abisubiza nabisubiramo hari igihe ushobora kuba uri kwamamaza ibikorwa nk'ibi ngibi bitari byo hanyuma ubwo uwo muntu muze kumfasha muze kubaza ibibazo nyuma kugira ngo mbanze mbahe details hanyuma ubwo uwo mutajiri uri mu cyumba cy'abakurambere babatera amabujiji batsa bavuza inzogera kakanyamasyo kaje ya nzoka yaje umuntu yagize ubwoba yongereye amafaranga amara kongera amafaranga
ubwo ngubwo nibwo bamuhindukije amafaranga mazima yabahaye bayafunze mu gapapuro kamwe bakazana kandi gapapuro gasana kakandi bakamubwira ati hindukire baho waje uturuka ubwo bakaba bacanye umuriro kuri biriya bijyo bakavuga ngo aya mafaranga bagiye kuyatwika bagatwika bya bipapuro bindi bazinze bakamubwira amagambo basubiramo bicara bahabwuruka bagira bate bamumenaho amazi yarangiza kagapapuro kashya bakamubwira ati funga amaso bakamufunga igitambaro bakangira kumufungura bakamwereka ya mafaranga ati dore uko twayatwitse yareba uko agarutse niko bakurambira bavuze ngo na yawe aragarushwe ubwo umuntu akavaho yizeye ko agarujwe ubwo agatanga andi bita y'insinzi imifuragiro baba bafite amazina menshi tamenye yangiza akambwira ati genda utegereze igihe kiye iminsi ingahe amasaha cyangwa yajya kugera mu rugo amafaranga yawe yaje kibaza rero ukuntu ari buze umuntu akagenda agategereza agaheba nyuma yo guheba nibwo bagana ribu gutanga ikirego wenda twavuga nk'urugero rumwe rw'umuntu uherutse gutanga ikirego hari umuntu baherutse gutwara miliyoni 8 yashakaga kugaruza ngo yarenga miliyoni 50 urumva baguca bitewe ngo nayo n'ingano yari bugaruzwe ariko busaba gusa ibi rero nibyaha ubona biri kugenda bigwira wenda nko mu myaka itatu ishize twakwifasha nk'amadosiye ahari nko mu myaka itatu ishize guhera 2021 kugera 2023 hari twakiriye amakesi iyo tuvuga kesi hari igihe wakira kesi irimo nk'ibyaha nka bitatu cyangwa abantu batandukanye 117 mu myaka itatu gusa harimo abakeko bangana na 213 amafaranga yagiyemo bavuga ko bibwe ni agera kuri 102,400 abo ngabo kandi ndababwira baje gutanga ikirego hari benshi bataza gutanga ibirego kuko iyo bamaze kugarura bamaze gusubiza agatima impembero basanga ari ibikorwa bigayitse bagatinya kuza kurega bitewe n'uwo ari we bitewe na statiye bitewe n'uko n'abantu bari bumufate kumva ngo umuntu wize kandi bijyamo abantu bize abatarize abakire abakene abantu b'ingeri zose ntabwo ari ibikorwa by'abantu runaka abatoya abakuru abashatse abatarashatse abantu bose babijyamo ugasanga ari ibikorwa dusaba ko abantu bagomba guhugukirwa bakamenya ko ibikorwa abantu baramutse basobanukiwe ko ari ibintu byo gushaka kubatwara imitungo yabo hari uburyo babyirindamo ntabwo niyumvisha ukuntu umuntu atanga miliyoni 8 ngo agaruze miliyoni 50 akabura ibyuma n'intama abantu rero bakanguke uyu mugabo Kayitare Joseph mwabonye ari buriya si ubwa mbere akurikiranyweho ibi byaha ni inshuro ya kenshi aho yagiye ahanishwa ibihano bitandukanye n'urukiko nko 2020 mu kwezi kwa 12 yari yahanishijwe igihano cy'umwaka umwe n'amezi atandatu mu kwezi kwa 4 aza gutoroka nabyo ni kwesha icyaha cy'undi hakoreshejwe uburiganya icyaha kiza kumuhama ni ibyaha bitandukanye yagiye akurikiranwa bigera nko kuri 5 iyi ni subira cyaha nk'uko rero nabibabwiye ubwo ni uburyo bumwe bw'abantu bifashisha ubupfumu cyangwa ubuvuzi gakondo ikindi nababwiye ni uko aba bantu abatugana hariho abatugana kubera ko amafaranga yabo babariye bakekaga ko ibyo
bagombaga kugaruza bitagarutse bamaze kwibona hari nabandi baza kurega kuko bari bamafaranga kuko ngo bari barijejwe kuvurwa indwara runaka umuntu akaza yaranegekaye hafi gupfa urumva rero kubwira abantu ko iyo urwaye ujya kwa muganga bari abizita ba muganga babaha biriya bintu birimo ngo utuntu tw'udufu utamenye ibyo ari byo ngira ngo banabikuvangiye byonyine byanakwicira byitwa umuti byakwicira kuko nta kintu mwabibonye hariya muze kubyitonda murebe na amafu utazi ngo ni ifu y'iki nta formule nta composition irimo nabantu biyita bavuzi batagira ibyangombwa bitangwa n'urwego rubishinzwe ngira ngo ubutumwa muraza kumfasha kubugeza kubo bireba kandi iyo tubivuga gutya ubutumwa n'ubwa buri muntu wese uri bwumve iyi video uri bwumve ubutumwa harije abantu bavuga ati ah ubutumwa n'ubwa abantu runaka akazagaruka akazasubiza agati impembero bamaze kumutwara akavuga ati eh uziko buryo muvugizi wari bwigeze kuvuga ubinge ubyibuka ni byiza ko rubyibuka mbere ubutumwa ukabugira ubwawe tugiye rero muri ibi ubwo ni uburyo bumwe navugaga hari rero nabashingira ku buhanuzi abita abahanuzi b'ibinyoma bo bakoresha nabo bakurikiranwe cyane cyane icyaha cyo kwihisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ubuhanuzi bupfuye nabyo biragenda bigaragara kandi bimaze kugira percentage nini ijanisha rinini aho umuntu bamukangisha ikintu runaka bo bagukangisha bakwereka ngo imbere hawe heza ugomba kubitangira ituro cyangwa se bakagukangisha ikintu runaka ati nudakora ibi ngibi ntabwo uzarenza ukwezi ukunuko noneho bakagusaba ngo ituro ryo kugira ngo basengere nako bagusengere ituro ari urwaye abenshi usanga ngo imana yamweretse ko kanaka yarozwe imweretse ko yaragiye gukora impanuka yarapfuye imweretse ko hari inkongi yari igiye gufata inzu ye hari urupfu rugiye kubaho bakamubwira ngo afite inyatsi bakamubwira nk'uwo bahuye ari umukobwa akamubwira ati barakuzinze ati niyo mpamvu utabona umugabo kandi akamubwira ahantu ngo bamuzingiye ngo mu ishyamba giti cy'umunyinya akavuga ahantu bakamubwira ati wabuze urubyaro impamvu watinze kubyara wabuzu ni ibingibi barakuzinze ariko ibyo byose kiba cyishe nyuma nuko hagomba kubaho ituro ryo kumusengera kandi ntabwo ari ituro iyo bavuze ituro wenda ugira ngo riba ryoroheje ndaza kubaho urugero muri umirwa wenda urugero rwa mbere ngira ngo hari umuntu muzi witwa Uwimana Florian wari uzwi ku izina rya Miravumba yari afite YouTube channel yitwa Busafi na bizasobanuka ntimuzize uwo nguwo yarafashwe arafungwa uwo nawe kubera ibi bintu nyine mucisha kuri YouTube namwe ndaza kubagenera ubutumwa muze kudufasha kuko muri mu bantu bamamaza ibi bintu ba mbere pe murabyamamaza muri make murabafatanya cyaha bamwe muri mwe si mwese bamwe muri mwe murabafatanya cyaha kwamamaza ibi bintu uwo ngo wakoreshaga YouTube channel izo navuze za Busafi na za bizasobanuka ndetse na Isaro Isaro TV ese ntabaje hanyuma aza kumenyana n'umuntu wo mu gihugu cy'u Burayi amusaba ngo musengere undi nawe ati ndagusengera pe ngo arebyeho ngo abona ko bamuzinze ngo bamuzingiye mu biyaga bigari hano mu bihugu bidukikije byose bikikije u Rwanda amuhereza ibihumbi makumyabiri by'amadolari arabimwoherereza ibihumbi makumyabiri by'amadolari ubwo yari yamubwiye ngo iki ngo natayatanga azapfa bitarenze ukwezi kwa cumi na kabiri makumyabiri na gatatu ubwo yari yamutwaye ate yamubwiraga ko ngo yabibonye ko ngo bamuzingiye mu gihugu kimwe sinshaka kugira icyo avuga akavuga icy'amajyepfo y'u Rwanda akagera ku mupaka yagera ku mupaka agashaka ukuntu
yafata nimero yaho ngaho akamuhamagara akamubwira ati giyewe nabonye ahantu bakuzingiye ati narimaze kubibona ubwo akafotora amafoto y'amagufa yimbwa cyangwa iki cyangwa yahehe akamwohereza nibyo ya downloading kuri wa ati ngaha ati narimaze kubibona ati none bagiye banyirabyo bahise bamfata rero ohereza amafaranga kugira ngo bandekure ubone intsinzi bitano akabara byohereje akongera akavuga tuzi ko umuntu amafaranga yafite akajya mu gihugu cy'amajyaruguru y'u Rwanda naho akabikora gutyo iburasirazuba iburengerazuba nuko ibihumbi 20 byagize byuzuye undi rero nawe aranegekara yandwara nkaho tagiye kwa mu aranegekara agiye kuvamo umwuka nibwo yibutse ko muri ari umunyarwanda kazi kandi mu Rwanda hari urwego rwitwa RIB aratwandikira turabikurikirana arafatwa uyu nguyu Florier wenda tuganira avuga ati umva narayariye ati byabapfu nibiribwa n'abapfumu ati aya mafaranga nkayo ngayo urumva amafaranga nkayo ngayo bakwizaniye ntiwayareka urumva ariko ikintu aba yakoresheje cyambere ni ugukangisha umuntu ariko usibye n'ibingibi uyu we yarakurikiranywe n'ibyaha byinshi birimo amacakubiri birimo ipfo bya genocide n'uruhurirane rwabyo ariko ikintu cya mbere yakoreshaga YouTube yita umuhanuzi urumva muri bwa buhanuzi hari harabuhanurira ubatera ubwoba ngo murapfuye nk'uyu nguyu yaramubwiye ko atarenza kwezi kwa 12 urundi rugero rwa kabiri hari abantu bane bafunzwe nabyo muri ibikorwa bafashwe barafungwa kese ni nyinshi ngira ngo ni muri ziriya nababwiye za muri ziriya nababwiye za 117 ni nyinshi cyane so aba bantu bose barimo arabakoresha ubuhanuzi ziriya nababwiye nizo bakoresha ubuhanuzi n'ubupfumu bitandukanye na ziriya zindi twavuze ejo na buriya bwoko bundi ubutumwa rero dutanga turatanga ubutumwa ribiri hanangiriza abantu bose biyita abavuzi ba gakondo cyangwa se abavuzi bari bo bose kuko kugira ngo witwe umuvuzi ugomba kuba ufite icyangombwa cyatanzwe n'urwego rubyemerewe nawe hari ibyangombwa ufite kuko ibi bintu bishyira ubuzima bw'abantu mu kaga ku rugero ko hariho n'abashobora kubura ubuzima noneho n'umutungo wabo ukahababarira turihanangiriza rero bari abantu bose bumva ko bakoresha uburyo ubwo ari bwose cyane cyane umunsi twibanze ku buryo bw'ubupfumu cyangwa ubuvuzi bwa gakondo cyangwa se buhanuzi bw'ibinyoma bukangisha abantu bukura umutima abantu bubasaba amafaranga ngo kugira ngo ibyo bintu bikurweho ibikorwa nk'ibi usibye kuba bishyira ubuzima bw'abaturarwanda mu kaga biranabashegesha mu buryo bw'umutungo RIB rero ntabwo izatezuka ku ntego yayo kubarwanya umutaka waba wihishemo wose uko waba wiyita kose ntabwo tuzadohoka kukurwanya inzego za leta nk'uko duhora tubivuga zirahari ubufatanye burahari n'abaturage ubushake turabufite ubushobozi turabufite ubwenge ndetse n'ubufatanye n'abaturage rero ntabwo abo bantu ntaho bazaducikira inama tujya nuko babivamo bakagana inzira nziza wabonye nk'abari igitangaje abantu basigaye bagaragara muri ibi byaha by'ubwesikoro ni abantu b'abasore b'imyaka mike cyane abejo bari hagati ya 19 na 22 aba ni hagati ya 40 na 25 urabona ni abantu bagifite ingufu zo gukora izo ngufu rero bakazishoye mu bintu bizima byubaka pana kumva ko batungwa n'ibintu by'abandi RIB rero ikaba ishimira abaturage batanga amakuru mu bikorwa nk'ibi ngibi ubufatanye nk'ubu ngubu turabushima turabashishikariza kugumya kugaragaza ubwo bufatanye kugira ngo abantu nk'aba ngaba ibyaha nk'ibi ngibi tubihashye ubwo bufatanye ni ngombwa turabushaka kandi turabwishimira turanabashimira
tukaba dushishikariza n'abantu bose ko bajye batanga amakuru ndetse bakagira n'amakenga mu buryo bagiye gukora. Ntibyumvikana ukuntu umuntu wakubwiye ko atanga ubukire akizinyatsi agatanga ubukire agusaba amafaranga kugira ngo aguhe ubukire. Urumva icyo ni ikinyuranyo. Ni gute umuntu avuga ngo atanga amafaranga atanga ubukire yarangiza mbere y'uko ngo abuguha nawe ukamuha amafaranga yawe ari bwo bukire bwawe? Aho ngaho ni ukujijwa. Ibyo yazana byose ngo biriya ngo amahembe ngo biriya bintu murabona birimo izihe mbaraga uko mubibona mwebwe, usibye kwangiza ibisobe by'urunyaruzima inyamaswa kuzica, mubona hari ikintu kirimo, hari imbaraga zirimo hariya buriya uko mubibona mwebwe. Ariko biterwa n'ijisho urebesha. Turasaba rero abantu ko bagira amakenga mu by'ukuri. Ngira ngo izi YouTube channel, izi radio, izi televiziyo, mwese muri kuri social media, zirebwa n'abantu bo hanze, zirebwa n'aba diaspora, abitwa ba diaspora. Reka mbagenere ubutumwa. Muri no minsi turi kwakira ibirego by'aba diaspora babeshwa ibintu nk'ibi ngibi. Hari abababwira ko bavura indwara zitabaho, hari n'izo umuntu ajya atinya kuvuga, zimwe mujya mwamamaza ngo babakoraho rikaka. Urumva icyo mvuga? Ngo zibatera akanyabugabo. Ubwo ngubwo bakohereza amafaranga kuko bababwira ko ngo bakorana na bya bigo bitwara ubutumwa hanze, bikarangira amafaranga bayabatwaye n'iyo miti bataye bagejejeho. Ntabwo iriya miti ari amafu. Sinzi ko hari ikigo cyakwemera gutwara ariya mafu ngo yajyanye muri kiriya gihugu. Hariya ni ukujijwa. Kandi ntabwo babaka amafaranga makeya. Ngira ngo urugero mwarubonye. Amadolari 500, 1,000, 2,000 bikagera kuri 20. Ba diaspora rwose ayo mafaranga mushaka uburyo bundi muyakoreshamo. Mushobora kuyashora muri mituelle de sante, ukamukoza igikorwa cyiza cya charity, aho kugira ngo mujye mwirirwa muyaha abantu bababeshya ibintu runaka ndetse mukahagokera umutungo wanyu ukagenda mukagwa mu kaga kuvuga ko kubura umwanya wo kugira ngo ujye kwivuza kwa muganga, ahubwo ugatanga amafaranga uyaha none ugasanga abantu baranegekaye. Diaspora banyarwanda rwose ubutumwa turabageneye ni ibirego byinshi twakira, kandi aba bose iyo biyamamaza biyamamariza kuri YouTube bagashyira za nimero zabo hasi. Hari bamwe muri ba YouTube, bamwe muri mwe mu bamamaza uyu munsi, ntabwo ndi buvuga amazina yabo, turi buze kuganira mu gikari, mbabwire ko rwose ari abafatanyacyaha ku cyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Ngira ngo niba hari urimo hano yabyumvise ubutumwa yabubonye, YouTube channel rwose dufatanye duhashya abo bantu aho kugira ngo ubu tube muterankunga. Kubera amafaranga yakubwiye ngo ari buguhe, ugashuka umuntu ukaba umufatanyacyaha kwamamaza biriya bintu. Hari benshi murabazi muzi ukuntu mwajyaga mukora montaje, bamwe muri mwe bajyaga bakora montaje, ubuntu umuntu bakamuha power zidasanzwe bakamushyira ku rutaro, you know, birashoboka akaguru kari akagara. Muzi na babandi mutembereza hejuru y'amazi, ntimubazi bo mu majyepfo? Hari n'abandi b'iburengerazuba, hari n'abamajyaruguru, murabamamaza pe. So dufatanye rwose ibi bintu, tureke gukurikira agafaranga karimo ngo koye guhaye ngo umwamamaze, ahubwo ugasanga birashyira ubuzima bw'abantu mu kaga. Kuko hari n'abantu rero rwose, hari n'ubundi butumwa nshaka guha abantu, wenda b'umwihariko umuntu kukubwira ngo kuguhamagara mu izina ryawe ngo uraho, urugero uwa Mariya akaguhamagara, uwa Mariya uraho, si wowe utuye aha ngaha, hari ubutumwa bwawe nkuye i Kibeho,
ati rwose duhure Nyabugogo akakubwira ibintu byinshi bikwerekeyeho ariko biri muri domaine public bizwi n'abantu benshi bitari nibanga ukavuga ati kabisa yamenye tigewe rero ubu ngubu uvuye Nyaruguru ndaje nyuma y'isaha imwe akavuga ngo ageze Kamonyi isaha imwe kuva Nyaruguru we ntunagire ntunavuga ati umuntu abikumbeshya ti imodoka yangira apfuye rero ti ohereza amafaranga ya essence duhurire hano ndaza impite nyakwishyura akohereza ngubwo ngo yaramuzaniye ubutumwa ngubwo uko ngo Imana yamweretse ngo umuntu ngo ugiye kumushaka ibyo bintu kuba noneho iyo aje nko gutanga ikirego uramumaza ati se byagenze gute agasubiramo ngo ugiye none se byatewe ngo ugiye numvaga nzi kuba umuntu akuzi ntabwo bituma ugomba kuba ubu abantu bakuzi bose urabazi ntabwo ubazi kuba yaguhamagara izina ryawe akakubwira uwo muvi ndimwe yego ushobora no kuba uri kwe kandi abenshi abandi ni abantu baba bakuzi bari hafi yawe akubwira detaye y'amagambo runaka y'ibintu bikwerekeyeho ukavuga ngo so murakoze cyane ngira ngo wenda twasoreza ahangaha ubutumwa bwumvikanye niba hari ikibazo gihari turabaza ubutumwa twavuze n'ubutumwa rusange n'ubutumwa rusange ntabwo ukwiriye kwita ngo uri umuvuzi gakondo uyita umuvuzi gakondo mu byukuri udafite icyangombwa ugomba kuba ufite icyangombwa uhabwa n'urwego rwabigenewe urwego rwabigenewe ni rwo ruba rwamaze gusuzuma ko uriwe koko unabikwiriye no kubona icyo cyangombwa abo bose rero bafite badafite ibyangombwa bita icyo ni icyaha gihanwa n'amategeko icyaha gihanwa n'amategeko ndetse usibye nibyo ngibyo gishyira kaga gishyira ubuzima bw'abantu mu kaga ngira ngo rero ubutumwa bwabo bwumvikanye muri general murakoze mwabe byarutse ko muvuga ko ejo hashize hari abantu nagaragaje bakurikirana niyo icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi n'uyu munsi kandi niko bimeze icyo cyaha cyaba gifata igipimo kingana gute mugereranije n'ibindi byaha bisanzwe bikorwa hanyuma ikindi cyongeraho mwatubwiye ko hari abantu b'abakomisiyoneri bakoranaga n'aba ngaba bakekwaho ibyaha byose mwatubwiye bari bitandatu ese abo bantu nabo mwaba mwarabafashe ngira ngo ibyo mwumvise navuze nti iperereza rirakomeje iperereza rikomeje ubwo sindi bujye muri detaye y'ibindi kuko nabo baba bakurikiriza YouTube channel ariko nuko akazi nyine ko gukurikirana ibyaha kadahagaze iki cyaha kiragenda gifata pourcentage nini wenda ntabwo nari nabiteguye neza ariko kiragenda gifata pourcentage nini ndavuga ijanisha rinini impamvu gifata ijanisha rinini abantu bahisemo ku gukoresha ubu buryo kuko bazi ko inzego zirwanya ibyaha ziri maso bakava muri ibi bintu ibyaha bita violent bikoresheje kiboko aho kugira ngo aza gutere kace agutwara amafaranga mu mufuka arakwizeza inyungu agukangisha ikintu runaka uyamuhe abenshi rero wenda aho ngaho urakoze cyane kuba ubajije reka ubundi butumwa ntanga ndatanga ubutumwa bw'abo bantu bakorewe ibyo byaha batinye kugana urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ndababwira nti mwegere urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mutanga ikirego nubwo mwebwe mwumva ko bisebye twebwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha tuzakwakira tugufashe abantu bakurikiranywe tuzabika ibanga nta uzabimenya kuko hariho uvuga ati birasebye kuba naragiye muri ibi bikorwa by'ubupfumu kandi hari ahantu mu buryo bw'imyemerere mbarizwe agahitamo guceceka agagumya agashenguka ariko turakubwira ati ngwino tera intambwe nibura abo bantu bakurikiranywe bahanwe hari n'igihe ibyawe byagaruka aho kugira ngo uceceke ugumane iryo pfunwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha
tuzakubikira ibanga ntugire ikibazo. Icyo navuze impamvu bifata pourcentage nuko baziko iyo utangiye muri ibi byaha biri violent bikoresheje kiboko nta uri bucikire inzego z'ubugenza cyane ni ibyaha nabyo bigenda kuko abantu baravuga ati ndamutse nteye umuntu kashi ntabwo nagera hariya ntarafatwa kubera ko inzego baba bazizeye baravuga ati baradufata ibyo ari byo byose reka dukoreshe ibyo bitubwe skoro uyamukureho buhora ariwe wizanye nagukangishije iki cyangwa se nakwijeje iki yego ntabwo babyamamariza ikibazo cyawe kibaze neza kibe specific umuntu akoresheje YouTube channels wenda afite ni wamwakiye mwabisa gufatanya cyangwa kwamamaza ibyo byaha biri gukorwa itegeko siko twabise niko biri itegeko ry'u Rwanda wenda rihana n'ibyaha bikorerwa ku ikoranabuhanga mwebwe mukurikirana ariko umuntu yaje kurega cyangwa nkabi mushobora gufata iya mbere kubera ko mubona ko birimo kwafekta ubuzima bwabo buriya ibyaha biratandukanye kandi bigira n'uburyo bikurikiranwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rukurikirana icyaha rubyibwirije cyangwa se ruregewe hari ibyaha bakurikirana rukurikirana rubyibwirije hari nibyo rukurikirana ruregewe ibi byaha cyane cyane byo ku wise gutukana hari igihe ubyita gutukana banyiri ubwite bo babyita gutebya urabiza abantu bakora agatwiko cyane cyane muri aba bantu b'ibyamamare iyo agiye gusohora album agomba kubanza bagakrea beef bagatukana ntubizi aho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwajyamo hari n'igihe twagerageje kubijyamo akakubwira ati ya tiburiya twari turi gutebya so ubwo rero aho ngaho tugomba kugenda buhoro hato utaza gukurikirana umuntu wavugaga ko yatebyaga na mugenzi we kubera ko hari ka album agiye gusohora ibyo cyane urabizi biba muri ba bantu babahanzi cyangwa se mwita ba star so ibyo ngibyo ni ariko uwakwegera urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha aregera icya runaka nta cyatuma tutagikurikira izo nizo challenges zigenda ziba muri ibi byaha yego nakoze nikoyehora munyebari tv mu byukuri nge niba ntibeshye mu bwa mbere mbonye ko mwinjiye mu gufata abantu nk'aba ngaba ariko maze iminsi mike nakoranye ibiganiro bitandukanye n'uriya muntu uhagarariye ubuvuzi gakondo ariko nawe yavuyeho mu byagiye muri minisiteri y'ubuzima bwacu mbona mutaratinze niba gukurikirana ibintu nk'ibi ngibi ko yahoraga ahanganye n'abaca ibirimi abagira gute bavura bakubita nababonye uburasirazuba mu burengerazuba nk'uko wabivuze intara zose mubona ikibazo cya mbere mubona mutaratinze ntabwo twatinze ahubwo ubu nuko ari bwo ubimenye wowe ziriya kese nakubwiye n'iza kera nuko ari bwo ubimenye ariko mu by'ukuri ibikorwa ntibitangazwe ni byinshi kandi abahanwa abakurikiranwa n'inzego wenda itangazamakuru ritabimenye ni benshi gusa ubu ngubu nuko twari twahisemo kugira ngo tugire n'ubutumwa dutanga kuko usibye kuba ibikorwa nk'ibi ngibi biri kwafekta ubuzima bw'abantu byageze no mu binyabuzima bitivugira abantu babivugiraga umuntu agakurikirana ngira ngo wenda hari n'abakurikirana ntimubimenye kuko wenda mu mboni zanyu mubona hari uko mubibona murabizi ariko ntabwo twatinze nta n'impamvu yatuma dutinda kuko
akazi ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha tubyuka dukora tuba tugiye gukora ibintu bishingiye ku nkingi eshatu ari gukumira ibyaha gutahura ibyaha no kugenza ibyaha muri uru rwego rero tukaba turi mu gukumira dutanga ubutumwa abikora ariko ukabona bo batuje ibyangombwa abandi ntabwo bafite ibyo bafata uruganda rwarakwakiriye minisiteri batuzi ababikora abakora ibikorwa nk'ibi yego munabihuza gute ko ibi bintu n'ubundi biri mu muco aho mwabugiye kubangamira iterambere oya ntabwo ari ukubangamira umuco n'ababikora n'ubikora wese ufite uburyo ubikoramo ugomba kubikora mu buryo bitazana icyaha cyangwa mu buryo bitari bugongane n'amategeko wowe niba ufite icyangombwa ukizeza umuntu ngo ugiye kumuvura indwara udashoboye yarangiza akagwa iwawe ukajya gukora operasiyo burya no kwa muganga burya abaganga bose ntabwo bakora operasiyo tuvuge kubaga hari specialization buri muntu abafite ntabwo umuntu ushinzwe medicine generale ushobora kuvuga ngo agiye kubaga umutima aba nabo nuko ufite niba barakubwiye urakora ibingibi hari nibyo utagomba gukora so nukuvuga ngo ugomba gukora mu buryo butaza kuguhuza n'amategeko cyangwa butakugonganisha n'amategeko yego afungise mu cyaro amazi kugenderaho abantu baravuga batero haradutuburiye nabo nubise muziga nyine abantu bashobora kuba bati abantu barifite ubwo buhanga ntacyo mubakoraho ibyo ntabwo nshaka kubijyamo cyane si cyo cyatuzinduye yego nabo bafite uko bavura bavuga ko bavura abantu bifashishije imiti gakondo harimo kandi hari n'aba badafite ibyangombwa ese bo hari ubutumwa bubagenera cyane ko bivugwa ko ari n'idini rizwi mu rwanda ntabwo umbajije abahanuzi ngo ni bangahe hari urugero naguhaye hari n'undi muzi ejo bundi wenda imibare naza kuyikusanya nkaza kuyiguha ariko barahari nabo abakurikiranwa hariho ndetse na n'ibi byaha byo kwihesha ikintu cy'undi hakoresha uburiganya hariho abapasiteri nabo bagiye bagwa muri ibi byaha murabazi mu minsi ishize mwabakoragaho inkuru sibyo ni muri urwo rwego rwose nubwo waba uri kanaka ufite ibyangombwa bikwemerera ibi ngibi ukora ibyo ngibyo ntabwo ufite icyangombwa kikwemerera kuba wakora ikinyuranye n'itegeko uwo ari we wese icyangombwa waba ufite cyose kinyuranye n'itegeko ntabwo itegeko ryabura kugukurikirana abo rero wavuze nabo nawe ntabwo wemere gukora ikinyuranye n'itegeko ryaba ari idini runaka naryo ntiryemerewe gukora ibinyuranye n'itegeko ryaba ari umuvuzi gakondo nawe ntiyemerewe kuba yanyuranya n'itegeko kuvura niyo mpamvu ubona nyine minisiteri ibishinzwe igenda ibishyira ku murongo abita abavuzi gakondo bakaba bazwi bagaguha ibyangombwa bitewe n'ubumenyi ufite n'ibyo ukora n'ibyo uvura koko ntabwo bavuze ngo wite umuvuzi gakondo wese niyo mpamvu minisiteri yafashe inzira yo kuvuga ngo ngiye kujya ntanga ibyangombwa ni uko yabonaga ko hari ikitagenda kigomba gukemuka iryo jambo ryaba riremereye si intangiro gusa umuntu wese unyuranya n'amategeko arabizi ukuboko k'ubutabera kumugeraho igihe icyo ari cyo cyose aho yaba ari hose ariko muri rusange mu rwanda mu muco nyarwanda ibijyanye n'ubupfumu no kuraguza ni ibintu bisanzwe bimenyerewemo abantu barabwirwa n'iki abapfumu ba nyabo ikindi ntabwo ari jyewe ubabwira icyo navuze hano waba uri uwa nyawe waba utari uwa nyawe
upfa kuba utanyuranya n'itegeko. Sibyo? Unyuranya n'itegeko, itegeko rihaguruka rikirwanirira. Yego. Hanyuma hari ikindi mwavuze cy'ubuhanuzi, ubuhanuzi bw'ibinyoma. Yego. Ubuhanuzi bw'ibinyoma muri rusange ni ubuhe? Ikinyoma ntuzi icyo ari cyo, si ijambo ry'Ikinyarwanda. Ikinyoma bivuga iki? Kitari ukuri. Nibyo.